Alright, reka twongere tubashimire nshuti bakunzi bacu. You are welcome to my channel, everyone. Abari hirya hino ku isi mu bice bitandukanye, reka mbabwire ngo murakaza neza kuri channel yacu aho tugiye kujya tuganira mu kiganiro cyacu ibango ry'ubuzima. Ibango ry'ubuzima rero tubategurira ingingo zitandukanye, ariko muri iyi minsi tubafitiye umwihariko wo kuba tugiye kujya tubaganirira neza kandi tukabagezaho ibintu bitandukanye byabafasha kumererwa neza. Jewe ni Brian John, ngushimira kuba wowe uhitamo kudutega amatwi. Uyu munsi rero uranadukurikira kandi gatanu kuri gatanu, ariko niba udukunda koko ukore subscribe. Nimara ukora subscribe ukabona video yacu igushimishije, uze gukora share ku nshuti zawe, ndetse unakore like na comment sanyu kugira ngo tumenye aho duhera dukomeza kubagezaho ibyiza. Je ndi Brian John, reka mbashimire. Hano ni kuri The John's ETV. Uyu munsi bafite akantu kari special. Ese ni gute watunganya amenyo yawe? Tubona abantu benshi bafite ibibazo by'uburwayi bw'amenyo, abantu batandukanye rwose, ugasanga umuntu umusirimu ariko wareba ugasanga amenyo yataye ibara. Ushaka usanga arahindutse umuhondo, ushaka usanga arahindutse umukara, ushaka usanga afite uburwayi butandukanye. Ariko video yanjye uyu munsi nabateguriye irabereka ese ni gute wakora isuku y'amenyo yawe udakoresha ibintu birenze, udakoresha ibintu bikaze, udakoresha ibintu bigusaba kujya mu isoko ngo ugure ibintu birenze cyane. Bya bindi twegereye bimwe biri mu rugo iwacu, bimwe ubona n'amaso yawe, biragufasha kuza gusobanukirwa. Icyamina kugira ni Colgate. Colgate nk'uko muyibona, dear my friends, murabona ko Colgate hano irahari. Lemon, cyangwa se indimu, lemon, tukagiramo ndetse na baking soda. Baking soda ni umunyu. Umunyu wa mu rugo dukenera dukoresha, ngiye kubereka ukuntu dukoresha ibintu bitatu. Colgate, tugakoresha indimu cyangwa se lemon, tukanakoresha umunyu. Baking soda, ukuntu wabikoresha kugira ngo utunganye amenyo yawe, uyagire meza abe umweru, ujye useka wumve nawe bigushimishije. Ndi Brian John, reka mbashimire. Ubundi dukurikira kano ka video kabibereka, numfasha ukagakunda ugasharinga ku nshuti zawe. You are welcome to my channel. I give you all welcome. Alright, nkuko nabibabwiye nshuti bakunzi bacu, dear my friends, nkuko mubibona dukenera kuba dufite byibuza Colgate iyo ngiyo dusanganywe yaho mu rugo, ugenda ukagura muri butike ukagenda ugakora ibibazo byawe cyose ukayikoresha wibrosa. Tukakenera no kuba dufite lemon cyangwa se indimu nziza nk'iyi ngiyi. Si ukuvuga ngo ni nziza gute kundi, ipfa kuba ari indimu imwe yeraho mu rugo aho dutuye. Hanyuma tukanagira agakoresho keza ko kubitunganyirizamo nk'uko mubibona. Hanyuma rero icyo dukora iyo tumaze kuba dufite ibi byose, tukagira n'umunyu cyase baking soda. Right, hanyuma rero tugiye kureba ukuntu bikorwa, nawe nubyishimira uze kuza kubikora, urebe ukuntu ukiri indwara z'amenyo cyangwa se ukuntu utunganya amenyo yawe agahinduka umweru. Tuzabona uburyo bwinshi wakoresha kugira ngo ukore isuku y'amenyo yawe, dukoresha ibintu bitandukanye ariko bidahenze. Ibi byo mu rugo, ibi ngibi bishobora kwifashisha aho waba uri hose kandi ukaba ukoze isuku yawe y'amenyo. Urafata rero agakoresho keza nk'aka gafite isuku, ugatunganye neza, hanyuma ufate indimu yawe, icyo nkeneyemo ni uko uyicamo kabiri cyangwa se icya kabiri cy'indimu like this, and then urabibona ko ari indimu iciyemo kabiri. Ufate iki cyawe kimwe cyonyine uba ari cyo ukoresha. Ubwo icyo nshaka kukubwira ni uko uri bukamuremo umutobe w'indimu. Kubona ko indimu yanjye imaze kuyikamura neza, nyuma wifashe akayiko gato urakuramo utuntu twayo tutubuto tuba turi mu ndimu, adukuramo kugira ngo usigarane umutobe wayo gusa, kugira ngo murabibona ko hano nsigaranye umutobe w'indimu mwiza cyane, ahubwo wa OG niko numva nabivuga. Hanyuma nyuma y'ibi rero urafata ikintu bita umunyu uwo ngowo mu rugo cyangwa se baking soda,
bata akayiko ka baking soda nubona ko ari umunyu nyungu yo mu rugo dukoresha uvange na wa mushonje cyangwa se wa mutobe w'indimu ubivange umara kubivanga ikindi kintu uri bwongeremo tugiye kongeramo ya Colgate yacu kongeramo Colgate yacu murabibona ko ari Colgate nziza ya OG niko navuga ifate hanyuma ushyire muri ya mvange y'umutobe w'indimu ndetse n'umunyu murabibona ko this igikurikiraho dear my friends cyangwa se inshuti zanjye ni ukuvanga neza wa mushongi w'indimu uvanze n'umunyu ukabivanga na ya Colgate umaze gushyiramo abivanga neza cyane mix it well ladies and gentlemen ntabwo nshaka kumukomeza kurwara indwara z'amenyo cyangwa se ukajya usanga amenyo abasa n'umuhondo muri make yarataye ibara kubera ko uri borosa ariko kwiborosa bisanzwe ugakora isuku y'amenyo uzi ngo urimo urakora isuku y'amenyo ariko mu by'ukuri ukanga gukomeza kubona amenyo yawe yanga akagusebya cyangwa akaguteza abantu right numara kuvanga neza nk'uko mubibona mubona ko iyi ngiyi ari imvange y'umutobe w'indimu ndetse n'umunyu akayiko murakabona ko ari akayiko nashyizemo hanyuma ukanashyiramo iyi Colgate ukabivanga neza ku buryo binoga iyo bimaze kurangira rero umaze kubona neza ko binoze nta kindi kintu ukora kugira ngo murabibonye ko maze gukora isuku y'amenyo yanjye kugira ngo arusheho kuba meza abe umweru aho kugira ngo uri umuntu w'umutipe w'umusirimu cyangwa uri umudada mwiza cyane umusista wo muri kinyejana usanga amenyo yawe yaragushiririyeho kandi uri umuntu w'umusirimu hari n'ukuntu wabigenza ugahita ukira ako kanya ngira ngo mberetse uburyo bushoboka kandi bworoshye right reka dukorozingire hano cyose dusoreze hano mbashimire kuba mwaduteze amatwi mwanadukurikiye kuri cyano yacu niba ukunze aka video mbahaye wagashyira ku nshuti zawe wagasangiza abantu bose kugira ngo abantu bose bashobore kuba bakira indwara z'amenyo ariko by'umwihariko amenyo yanyu areke kuba imihondo yanduzwa na byinshi byo turya byo tunywa bigira ingaruka zitari nziza ku menyo yacu aho uzasanga umwamba yambaye neza ariko yaseka ugahita wifata ku munwa hey my friend reka tutandukane no kugira amenyo yataye ibara ahubwo tugire amenyo meza asa neza y'umweru rwose ku buryo useka nukubona akavuga ati kweri kweri you are so smart for everywhere so I'm Brian John reka nshimire umutekinisiye iri ahejeje kuri tekinike ikiganiro n'ibango ry'ubuzima turashimira ko mutega amatwi niba wadukunze kora subscribe ukore like ukore share ku nshuti zawe hanyuma unatuye comment unatubwire tuzagukorere icyegeranyo mu ibango ry'ubuzima tukurebere icyo twakora this life tips ya none reka tuyiclosingire ahangaje ni Brian John thank you for watching today. Ciao, guys.